Nongeye kubasuhuza cyane mwe mwese mukomeje gukurikirana urubuga rwa Ndizi Note. Uru ni urubuga rukunyurizaho amasomo y'umuziki. Twigisha amasomo y'umuziki agiye atandukanye, ndetse tukabasha kuvuga n'ibindi ibyo ari byo byose bishobora kuba bivuga ku muziki, inama ndetse n'ibindi byose. Uyu munsi naje n'agasomo k'umunsi, agasomo tujye kurebera hamwe ni uburyo wumva melody, ibanga ryo kwandika indirimbo nziza. Kumva melody ni ibanga ryo kwandika indirimbo nziza. Bikora bite rero? Ni ukuvuga ngo melody ubundi twarabibonye mu dusomo tw'umunsi, cyangwa se mu gasomo k'umunsi nigeze gutambutsa. Niba utarakareba, wareba mu masomo y'umunsi nagiye ntanga y'umuziki. Melody ni umurongo w'indirimbo ugenda unyura mu buryo igenda izamuka, uburyo igenda imanuka, nicyo dushobora kwita melody. Nujya gukora rero melody, ujye wumva indirimbo yawe imbere mu mutima. Ni ukuvuga ngo jya ubanza wowe ubwawe ube silent, uru rusaku rwa hanze rwo gusakuza cyangwa se kuvuga ibyo ari byo byose ubanze uruturishe, hanyuma noneho wowe wumve ijwi ryawe ryo mo imbere ryo mu mutima, then noneho ubashe gukora melody isa nkaho ari nziza kandi iryoheye amatwi, ariko ikuvuyemo muri wowe ubwawe. So nubikora uku nguku, uzaba uri gukora uzakora melody nziza kandi itangaje kandi y'umwihariko, kuko buri muntu kuri iyi si, mu kintu kijyanye n'umuziki cyangwa se mu bindi ibyo ari byo byose, buri muntu uri hano kuri iyi si wese afite uniqueness mu bintu bye. Rero ushaka kubaka melody nziza, nk'ibanga ryo kwandika indirimbo, ikintu cya mbere ni ukumva melody, ariko ukayumva mu mutima wawe cyangwa se mo imbere muri wowe. Nuko indirimbo ivuka gahoro gahoro. Mujye mukomeza kubikora buri gihe, bizabafasha. Mukomeze kugira ibihe byiza.